Yo mbega! Noneho Miki yakiriye inkuru mbi, noneho ahise agwa n'igihumure. Ese ibi bintu ni biki noneho byaba bibaye? Ese ni umwana we waba ugize ikibazo, dore ko Niki ari umuntu w'umusazi? Ese ubu ngubu yaba akoze ikosa, umwana wa Miki akaba agize icyo amutwara? Ese noneho ibi bintu biri buze kuba byagenda bite, guys, ko mubona ko noneho umukobwa wacu Miki aguye igihumure, akaba agize ikibazo? Ese aya makuru ni nyabaki yaba atumye ahita agwa igihumure akarwa hasi? Ese ibi bintu byaba ari ibiki? Reka nsabe weho ugeze kuri channel bwa mbere ko wakanda subscribe, ugakora no kunzogera, kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Uyu ni wa mwanya rero wo kuba twaganira kuri filime yacu, aho mubona ko rwose noneho umukobwa wacu Miki ibintu bikomeje kumubana ibibazo, aho mubona ko yari ari kumwe na Dani. Dani aba yitabye telefone akiyimuha. Noneho ubwo ngubwo abo ngabo bari bahamagaye Dani bari barimo gushaka Miki. Miki akimara kwitaba telefone ahita agwa igihumure, ahita agwa hasi. Noneho ibi bintu Dani ari buze kuba yabigenza ate, ko tubona ko umukobwa Miki ahise amugwana igihumure? Ese ibi bintu ari buze kuba yabikoraho iki? Ese ibi byaba ari ibiki, ko tubona ko umukobwa Miki yari arimo asaba Dani kuba yagenda akaba yajya kwitanga, bakaba bamufunga, ariko umwana we akaba yabohorwa? Ubwo bari bakirimo gusigana, bari muri ibyo ngibyo, nibwo rwose Miki ahise agwa igihumure, ahita agira ikibazo. Ese ibi muratekereza ibi bintu byaba ari biki noneho bibaye, ko noneho ibintu bikomeje kuba agahinda cyane? Ese ibi bintu murabona biri buze kuba byagenda bite? Ese Jeff ibi bintu yabwiraga Dani mbese byari byo? Ko tuzi ko yabwiraga Dani ko uyu mukobwa Miki natagenda ngo yitange babe bamufungira hariya muri kiriya cyumba, ngo cyangwa ngo abe yakicwa, umwana we ngo ntari buze kuba yabaho. Ese ibi bintu nibyo byaba bibaye, ko tuzi ko noneho Niki ari umuntu w'umugome? Ibi bintu yaba ari we ukoze ikintu kibi gitumye Miki ahita agwa igihumure, bikaba bigenze gutya? Ese ibi bintu ni ibiki? Reka mbararikire kugira ngo dukomeze turebe filime yacu Igihome, dukomeza kugenda dusobanukirwa uko ibintu byagiye bigenda gake gake, tureba ngo ibintu bitumye Miki yitura hasi agahita agwa igihumure, tumenye ngo ni ibiki, tumenye ngo mbese byagenze bite kugira ngo ibi bintu byose bibe bibaye gutya. Ubwo Dani yari arimo aganira na Jeff, Jeff arimo asaba Dani ko Miki agomba kuba yasubira mu gihome, akaba yafungiranwa cyangwa se akaba yakicwa, ngo kugira ngo batazamenya ko hari impanga ya Niki, mbese ngo hatazagira n'umuntu uba wamenya ko Niki afite ikibazo mu mutwe. Ubwo Jeff yabwiraga Dani ibyo bintu byose, amubwira ko Miki rwose agomba kuba yasubira muri kiriya cyumba, umwana we akaba yagira amahoro, akaba yagira umutekano, ndetse amubwira ko uyu mwana ari uwa Miki ndetse n'uwa Dani, rero ko bagomba kugira icyo bakora, Miki bakaba bamwoherereza akaba yasubira hariya muri kiriya cyumba, umwana wabo akaba yakongera akamera neza, akaba yamererwa neza. Ariko ibi bintu byose ubwo babiganiraga, Miki yari arimo kubumva. Ubwo rwose ibi ngibi byose babivugaga, Miki yari ari aho ngaho iruhande arimo abumva, aribwo byose yamaze kubyumva agahita abwira Dani ko ibyo bintu byose yabyumvise kandi ngo ko agomba kugenda. Dani rero yamubanye ibamba, yanga kubimwemerera, amubwira ko rwose atagomba kugenda ngo babe bamufungira muri kiriya cyumba, amubwira ko ishobora kuba ari imitwe baba babakinye, bakaba bashaka gukomeza kuba bakomeza kumufungirana muri kiriya cyumba. Ese biragenda bite?